Ya, ni amakuru yakomeje kugenda avugwa atari meza. Ni inkuru y'agahinda ivugwa kuri Fayivuki wo muri Bigomba Guhinduka, wamamaye nka Etienne cyangwa se ufite amazina ye yitwa irya mukuru Etienne, wamamaye nka Fayivuki muri Bigomba Guhinduka, aho abafatanyije na mugenzi we Japhet Mazimpaka ukora kuri RBA. Ni inkuru rero ni ibyabaye ku itariki ya 9 mu masaha y'ijoro, ku isaha ya 7 z'ijoro. Nibwo rero iyi nkuru cyangwa se ibi byamubayeho biteye agahinda, nibwo byaje kuba bimubaho muri aya masaha. Nkuko tubikesha Isimbi TV cyangwa se isimbi.com ndetse n'igihe.com, ubwo uyu nguyu irya mukuru Etienne cyangwa se 5K ubwo yaganiraga n'igihe.com, yagitangarije byinshi uko byagenze kugira ngo aze kuba yanigwa cyangwa se yaterwa umunirwo. Ubu ngubu aho ari mu bitaro akaba amerewe nabi cyane, ndetse ubuzima bukaba butamworoheye. Ubu ngubu ararembye uko yabitangarije igihe yanizwe mu ijoro ryo ku itariki 9 z'uku kwezi kwa gatatu ku isaha ya 7 z'ijoro, ubwo yari avuye kureba mugenzi we Japhet Mazimpaka. Aya mahano akaba yarabereye ku gisozi hafi neza n'umuhanda ujya ku kagari ka Musezero. Nkuko rero byatangajwe ngo yaje kuba ahura n'abagabo 4 agira ngo nabavuye kureba umupira. Umwe muri bo ngo yahise amwakura mu zina rye ati Etienne Etienne, ngo akimara kumwakura ngo yabarenzeho gatoya. Akimara kubarengaho uwo wamwakuye ahita ngo amuturuka inyuma amutera umunigo, ngo undi nawe ahita amwicara ku maguru, undi nawe ngo aramuniga cyane kugira ngo adatabaza. Ngo yaje gukanguka nkuko yakomeje kugenda abibwira igihe, ngo yaje gukanguka ngo asanga telefone ntayo afite, mudasobwa ntayo afite, ndetse n'ibyangombwa byose ngo n'inkweto ntazo yambaye. Iyi nkuru nikoze ndira, nikoze amarira azenga mu maso. Si ubwa mbere twumva inkuru y'umuntu wambuye. Ubusize nabwo hano hepfo Nyabugogo, umuzunguzayi yari avuye gucuruza nawe baramuniga. Kandi nanone mu minsi yasize muzi inkuru y'umumotari nawe batse moto. Sinzi nimba iki kibazo cy'ubwambuzi cyangwa se kuniga abantu kirimo kugenda kigarukwaho kiza kenshi, sinzi ikirimo kugenda kibitera mw'abantu mwe ibintu bitiye agahinda. Nge iyi nkuru irambabaje. Uyu irya mukuru Etienne cyangwa se 5K muramuzi muri Bigomba Guhinduka, ni umunyarwenya. Ubu aharwariye mu bitaro, ubuzima ni bumworohe, ameze nabi biturutse kuri aba bantu baje kuba bamutera umunigo cyangwa se bamutega mu mihanda ya hano ku Gisozi, hano muri Musezero. Mu byangombwa byose ngo yari afite nta cyangombwa na kimwe ubu ngubu asigaranye, byose babitwaye. Izi nkuru z'ubwambuzi nanone zikomeje kugenda zivuga. Nanone hari inkuru yagarutsweho mu karere ka Ruhango, naho hari umuntu bambuye, ndetse n'ibindi bikorwa nk'ibyo bijya biba ntibimenyekane. Sinzi ikintu kiri kutera ubu bujura bumeze gutya cyangwa se kuniga abantu bakabaka ibyo bafite, ntawamenye. Rero amakuru nanone ari kugenda avugwa yuko ubu ngubu ahari mu bitaro, ntabwo arimo kugenda atura agatege, ariko ubwo yajyanwaga ku bitaro yari ameze nabi cyane. Byinshi bigenda bivugwa turagenda tubibagezaho. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe natwe tukabavira imuzi n'umuzingo, ndetse tunabibagezaho ndetse tubavira imuzi n'umuzingo. Icyo usabwa, reba munsi ya video yawe nimba ari ubwa mbere udukurikiye, ukande kuri buto itukura uraba winjiye mu muryango uraba dukurikana umunsi ku wundi, ndetse iyo buto ijya ikugezaho inkuru nshya tuba twabagejeje. Ndabashimiye.